Yesu nashimwe bakundwa bene data. Kiye muganira uyu munsi ni Bagabo Joseph. Nkuko mumaze kubimenyera biciye mu kiganiro cya Saveri Divine, buri cyumweru dusigaye tubategura insanganyamatsiko tukayiganiraho kugira ngo twumve icyo Mwuka adufasha kumva muri iyo nsanganyamatsiko. Iki cyumweru dufite insanganyamatsiko yitwa ku ngororano. Tuzaganira hejuru y'ingororano z'abizera. Iyo usomye ijambo ry'Imana muri Mariko 16:17, hari amagambo nakunze cyane avuga kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi: bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, kandi niba nk'ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Bakundwa bene data, nkuko dusomye iri jambo ry'Imana tubonye muri Mariko 16:17, biragaragara ko abizera tukiri hano mu isi tuzagororerwa ubushobozi cyangwa se ububasha. Ntago kugororerwa kw'abizera ari ibintu bizakorwa nitumara kuva muri uyu mubiri tugeze mu ijuru gusa, ahubwo tukiri no mu isi hari ingororano nyinshi dufite kubwo kwizera. Imwe rero mu ngororano nyinshi dufite, iya mbere nuko tuzahabwa ububasha cyangwa se ubushobozi. Ijambo ry'Imana dusomye ratubwiye ngo kandi ibimenyetso bizagenda n'abizera, ngo bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Nta wundi muntu ufite ububasha bwo kwirukana abadayimoni buretse uwizera. Ngo bazavuga indimi nshya. Kwizera bihesha umuntu kuvuga indimi nshya. Ngo bazafata inzoka. Inzoka ni ikiremwa giteye ubwoba umuntu atapfa gufata, ariko ngo uwizera wazayifata, kandi ngo niba nk'ikintu cyica ntacyo kizabatwara. Reka nkubwire ngo kwizera bihesha umuntu kunywa uburozi bawumuteze, ariko ntibigire icyo bumutwara, kubera ko ibyica ku bizera ntabwo bibica. Izi rero nazo ni ingororano z'abizera duhabwa tukiri mu isi. Umuntu ahabwa ubushobozi cyangwa se ububasha bwo gusengera abarwayi bagakira, ubushobozi cyangwa ububasha bwo kunywa ibyica ntibigire icyo bimutwara, ubushobozi cyangwa ububasha bwo kwirukana abadayimoni, ubushobozi cyangwa ububasha bwo guhura n'inzoka akayifata kandi yakamugiriye nabi ariko ntigire icyo imutwara. Tukiri mu isi rero hari ingororano kwizera, birimo izi ngizi mbabwiye: ingororano z'ubushobozi cyangwa se ububasha bwo gukora ibintu bikanganye abami n'abategetsi n'abandi bantu bakomeye batakora, ariko umuntu wizera we akabishobora akabikora. Ijambo ry'Imana iyo usomye na muri Matayo 15:19-27, hari amagambo Petero yabajije Yesu amubaza ngo mbese ko twasize ibyacu byose tukagukurikira tuzagororerwa iki? Yesu ko ajya kumusubiza ngo yaramubwiye ngo mukiri mu by'ubu buzima, mukiri ahangaha muri ubu buzima, mukiri mu isi, muzakubirwa inshuro 100. Bene data, nagira ngo mbabwire yuko gukurikira Yesu, kwizera Yesu bigira ingororano tukiri hano mu isi. Buretse ubushobozi n'ububasha duhabwa nkuko tumaze kubisoma, turanakubirwa inshuro 100. Yesu yaramubwiye ngo nimunyizera mukiri hano mu isi, kubwo gusiga ibyanyu, mugasiga ingo zanyu, mugasiga abana banyu n'abadamu banyu, mukankurikira, mukiri mu isi byo mwatakaje kubera kunyizera, nzabakubira inshuro 100. Kandi nimugera no mu ijuru muzahabwa ubugingo buhoraho. Nagira nkubwire ngo tukiri mu isi naho tuzakubirwa. Ibyo twatakaje kubera gukurikira Yesu nabyo tuzabikubirwa. Ntagire umuntu uzakubuza kuboneka mu bizera, kuko tukiri mu isi bigira inyungu, bigira ingororano, bitanga ububasha, bitanga ubushobozi, bitanga gukubirwa. Ijambo ry'Imana ntabwo ari byo gusa bitubwira. Iyo usomye tena mu Migani 22:4, ho haravuga ngo uwicisha bugufi, wa muntu wubaha Imana, akubaha Uwiteka Imana, ingororano nayo ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Biracyakomeje rero. Bivuga ngo ukiri mu isi ukaba umuntu wizeye Imana, ukicisha bugufi, ukubaha Uwiteka Imana, ufite ingororano yo kugira ubukire. Ugomba kuba umukire, ugomba kuba umunyacyubahiro, kandi ukazabona n'ubugingo. Tukiri mu isi dufite ibintu byinshi abizera bemerewe. Mu byo twemerewe n'ubukire burimo, mu byo twemerewe n'icyubahiro kirimo, ndetse twava no mu isi tukazahabwa ubugingo. Bene data, ndacyabashishikariza kugira ngo murusheho rwose kuboneka mu mubare w'abizera, kuko bifite ingororano tukiri mu isi, ndetse no mu ijuru tukazabona ingororano. Harimo ingororano twabonye y'ububasha abandi bantu batagira, twe tugahabwa ububasha. Harimo ingororano yo gukubirwa twabonye, kuko tuzakubirwa ibyo twataye kubwo gukurikira Yesu. Harimo ingororano y'ubukire, harimo ingororano y'icyubahiro, harimo n'ingororano y'ubugingo buhoraho. Ingororano y'ubugingo buhoraho iyo usomye tera mu Byahishuwe 3:21, ho harakubwira ngo unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nkuko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe ye y'ubwami. Reka nkubwire ngo buretse ubugingo buhoraho tuzahabwa tugeze mu ijuru, tuzahabwa no kwicarana na Yesu Kristo ku ntebe ye y'ubwami.
kubera ko twanesheje, kubera ko twarinze ibyo kwizera, kubera ko twabaye abizera. Bene data bashiki banjye, ntagire umuntu ugukura mu kwizera umwami Yesu. Ingororano z'abizera umwami Yesu zirahari tukiri mu isi. Twabonye ko tuzahabwa kunesha, tuzahabwa gufata mpiri ibintu byose byishyira hejuru kurwanya iryo zina ry'umwami, kandi tuzarya ibyica ntacyo bizadutwara. Twabonye ko tuzakubirwa inshuro 100. Niko Yesu yabwiye Petero, aramubwira ngo ukiri mu isi uzakubirwa kubwo kunkurikira ukaba umwizera ukagendana nanjye. Twabonye ko bizaduhesha ubukire kandi bikaduha icyubahiro, mu gihe abandi baharanira icyubahiro bakashaka kukigeraho bakoresheje imbaraga n'ibindi byinshi bitandukanye. Ariko kwizera umwami Yesu, ukaba umwizerwa, ukizera umwami Yesu, uzahabwa ingororano y'ubukire, uzahabwa ingororano y'icyubahiro. Twabonye kandi yuko nyuma y'ubu buzima bizatwambutsa tugahabwa ingororano y'ubugingo, nyuma y'ubugingo bikatugeza kugera ku rwego rwo kwicara n'umwami Yesu. Ndakwifuriza rero gushakisha no kuboneka mu bizera umwami Yesu, kugira ngo nawe uzagororerwe ukiri mu isi, kandi nunayiva mugeze mu ijuru uzagororerwe. Imana yo mu ijuru igushoboze kurushaho kugira umwete wo kuboneka mu bizera, kugira ngo Kristo nagaruka nawe uzagororerwe, ariko ukiri no mu isi uzagororerwe. Nuko mbasabiye nayo nisabira mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.